Praise the Lord. Mungu asifiwe. Yesu ashimwe. Ndaramushe cyane mu izina rya Yesu Kristo umwami wacu. Nizeye ko muri amahoro, nizeye ko mukomeye, nizeye ko mumeze neza, nizeye ko mukomeje gushimana mu bice bitandukanye by'isi, ko bafite amanwa meza, afite ijoro ryiza. Uwiteka yongeye kudutera iteka kugira tubona ahantu duhumeka umwuka w'abazima, dukomeye, dushima Imana. Haba hatambutse byinshi, haba haciyemo byinshi, imiyaga myinshi, ariko twongera kwibona turi bazima, twongera kwibona Imana idutije umunsi, iduhaye umunsi ngo tunezererwemo, iduhaye kwishima, iduhaye kwinezererwa, iduhaye kwihimbaza. Rero navuga ngo iki ni igihe cyiza, kuba ari mu byago mwihangane, ari mu byishimo Imana ishimwe. Hari abaserebura ibintu bitandukanye, abagize amaniversary, navuga ngo isabukuru z'amavuko, abe expecting ababebe Imana yanjye, navuga ngo congratulations. Abafite ubukwe, congratulations, imyiteguro myiza. Navuga ngo abari gucelebrating ase wedding anniversaries, guys, ibihe byiza, ndanezerewe cyane. Hari topic maze iminsi ntekerezaho, navuga nti nibikunda tuzayiganiraho. None igihe ni iki, ni uko Imana yari yabishimye ko tuyiganiraho. Reka tujye mu ijambo ry'Imana. Ndabanza nsome verse y'ikinyarwanda hamanze kujya mu y'icyongereza. Zaburi 127, igice ni cya mbere, indirimbo ya Salomo y'amazamuka. Uwiteka iyo atari we wubaka inzu, abayubaka baba baruhira ubusa. Uwiteka iyo atari we urinda umudugudu, umurinzi abera amaso ubusa. Reka none nsome Zaburi ya 37, ibice ni 5, twumve. Ikoreze Uwiteka urugendo rwawe rwose, aba ari we wiringira, nawe azabisohoza. Imana ishimwe cyane. Ndasoma verse y'icyongereza. Psalms chapter 132. I got it. Psalm 127 and chapter 127 and verse 1. Unless the Lord builds their house, the builders labor in vain. Unless the Lord watches over the city, the guards stand watch in vain. Let me repeat. Unless the Lord builds the house, the builders labor in vain. Unless the Lord watches over the city, the guards stand watch in vain. Amen. Reka nsome niriya nanone, navuga ngo ino verse none Zaburi 37, verse 5. Psalm 37, verse 5. Commit your way to the Lord, trust in him, and he will do this. He will make your righteous reward shine like the dawn, your vindication like the noonday sun. Imana ishimwe cyane. Dusomye, navuga ngo ijambo ry'Imana urumva bise bidusobanurira neza icyo tugiye kuganiraho. Ngiyo Uwiteka atari we wubatse ibintu, mwene magambo, Uwiteka iyo atari mu ruhande rwacu, Uwiteka iyo atari we utubanjirije mu rugendo, Uwiteka navuga ngo mwene Kristo yari turi fondasiyo y'ibyo turimo, ibyo twubaka, inzu twubaka, ama plans dufite,
ngo tuba turuhira ubusa. Ubuzima turimo tugomba kumenya ko hari nyirabwo n'impamvu cyo kubona tukabona imiyaga inyuza, ukabona ibintu birihindukije, ukabona ibintu biradugaraye, ukabona ibintu birebye aha, ukareba ibindi birebye aha, ukabona ibintu birahagaze, ukabona ibindi biricaye, ukabona ibintu birunamye, mbese ukabona ibintu byose bikwizingurukijeho kandi ukabura control y'ibintu. Aba navuga ngo abahanga mu by'ikirere bakayoberwa, abahanga mu by'indwara bakayoberwa, abahanga mu bumenyi bakayoberwa, aba doctors bakayoberwa, abavumbuzi bakayoberwa, navuga ngo bagasigara bahanze amaso ijuru. Cyo nicyo gihe tugezemo, kandi twarebo dufite experience agiye atandukanye twese nk'abantu tuziranyeho. Rero ugasanga ibihe turimo hari ibintu utabasha kwikontorora wowe nkawe, hari ibintu ntabasha kwikontorora ngiye nka Sandrine, hariho ibintu mene magambo biza bikaduhinyuza, bikatwereka ko hari ibintu twatangiye wenda se n'urugero Imana itabirimo, hari ibintu twatangiye Imana ibirimo, ariko nubwo Imana ibirimo haraza imiyaga. Hari ibintu twatangiye Imana ntibirimo, imiyaga niza irabigwisha, ariko ibintu byatangiwe n'Imana ko fondasiyo ari Kristo, ko fondasiyo urufatira ari Kristo, urufatira ari Uwiteka, ntago bishobora kugwa. Mfite navuga ngo ijambo nyago tuganireho, niba ibyo urimo byarubatswe n'Imana koko gumuhagarare, nubwo wabona ibimenyetso by'uko bigiye kurangira, nubwo wabona ibimenyetso by'uko hari ibyanga, nubwo wabona ibimenyetso by'uko navuga ngo bigiye guhirima, niba uzi ko ari Imana koko guma ku mavi. Gusa ntago wahagarara gusa, senga, iyambaza Imana, iyambaza abakozi b'Imana bukuri, iyambaza abanyamasengesho. Nawe niba uzi ko ibyo urimo bitubatswe n'Uwiteka, bitubatswe n'Imana, bivemo. Senga Imana ikoreka inzira, senga Imana gwikerekezo, senga Imana igira uko ihindura ibintu. Imana ishimwe cyane. Biragoye gukomeza uzi ko aho ujya atariho, birababaje cyane kuba uri mu rugendo ariko ubizi ko urugendo nyine rukujyana habi. Birashimishije cyane kuba uzi ko ahantu uri kujya Imana iri kumwe nawe, Imana navuga ngo igufite mu kiganza, igukomeje. Imana navuga ngo niyo fondasiyo, niwo rufatiro, ko tuzi ko mu itangiriro Imana ijya kurema umuntu irifite gahunda, reka turimo umuntu amere nkatwe. Ariko kuba Imana aremye umuntu mu buryo bujya gusa n'ubwayo byabaye navuga ngo oya reka no kubivugaho cyane, gusa byajemo ikibazo. Umuntu aracumura, maze gucumura tubona ko hajemo Kristo, kugira ngo umuntu yongere agire ubusabane n'Imana, kugira ngo umuntu yongereho ubuzima budafite icyaha, kugira ngo umuntu yongereho ubuzima bubabariwe, kugira ngo umuntu yongereho ubuzima bwidegembya burimo imbabazi. Ko tubona ko mu isezerano rya kera hariho kwica, wakoraga ikintu gupfa, ariko mu isezerano rishyashya hariho imbabazi za Kristo, hariho ubuntu bwa Kristo. Uwishe mu maraso ya Kristo arabohoka, uwishe mu maraso ya Kristo arakira, uwishe mu maraso ya Kristo abona ubuzima, abona gusagamba, abona kubaho. Ariko mu isezerano rya kera uko byabaga navuga ngo hagomba kuba igitambo cy'amaraso, nabwo mbeke byari ibintu ubona biteye ubwoba. Abahanuzi benshi bahanuye Kristo, bahanura Mesiya, barahanura, bamwe bagenda bitarasohora, navuga benshi, ariko Kristo hageze ibintu birahinduka. Rero iki ni igihe cyiza cyo kugira ngo twubake inzu zacu, twubake imigambi yacu, twubake ubuzima bwacu, twubake generasiyo kuri Kristo, kuwiteka. Kuko navuga ngo ibihe biri kujya habi, ibihe biri kuba bibi, ibihe biri guhinduka. Navuga ngo hari kuza systeme mbi cyane, ahantu umukristo areba akumva amarira, ahantu umukristo areba akumva agahinda, ahantu umukristo areba
akavuga ngo ese man ibintu birerekeza he tuzabigenza gute ahantu ubona navuga ngo level yo gufata level yo kuburizamo Imana iri ku rwego rwo hejuru, kuramya Satani rwego rwo hejuru. Uburyo bikorwamo navuga ngo hari abantu benshi batarabisobanukirwa, ariko Imana nigenda impa uburenganzira cyangwa se uburyo, uko hari uburyo ushobora kubona ibintu ariko utarabona uburenganzira bwo kubivugaho, hari ibyo ushobora kubona ariko utarabona uburenganzira bwo kubisangiza abantu, cyangwa se uburyo wabivugamo ushaka kubivuga nabi. Niyo mpamvu tugomba gusaba Imana imbaraga, tugasaba Imana ubushishozi, tugasaba Imana ubwenge, tukanabisengera. Hari n'ibyo umuntu abona agaceceka, hari ibyo ubona ukavuga, hari ibyo ubona ugaceceka, ariko icyiza no kubanza kubona ikintu ukabanza kubaza Imana, ese iki ni igihe cyacyo, igihe cyo kukivuga, ni igihe cyo ibi byo gukora iki ngiki, ni igihe cyo kwitaba, ni igihe cyo guceceka, ni igihe cyo gukora ibi. Mbese ikintu cyose ubonye ukareba utereka se iri jambo ngiye kuvuga ubundi harimo Imana, harimo gushaka ko Imana, byubakiye ku Mana koko, ukundi kwitwara harimo Imana koko, kuko dufite abakozi Imana benshi, abantu bahugiye mu murimo w'Imana cyane kuruta uko bahugira mu kuba abana mu rugo. Kuba umwana mu rugo bitandukanye no kuba umukozi. Ntago ndi gukomeretsa abakozi, ariko Imana ifite abakozi benshi kuruta uko ifite abana. Umukozi kubera ko abazi ko akorera ibihembo akora umurimo uko ashaka, ariko umwana kubera ko azi ko akorera iwabo, niba ari mu kazi cyangwa se niba ari mu rugo hari ibyo areba, abavuga ati biragenda gutya. Ariko navuga ngo reka dushake kuba abana cyane mu rugo kuruta uko dushaka kuba abakozi. Ni byiza gukorera Imana, ni byiza kuririmbira Imana, ni byiza gukora ubudiakoni, ni byiza kubwiriza, ni byiza gusenga, ya mirimo yose, ariko ni byiza kuba umwana mu rugo, kuba umwana w'Imana mu yandi magambo. Reka no kubidetailinga kugira ngo wenda ntaza kubivuga nabi, cyangwa se kubera umwanya dukomeze. Reka nkamwe ku mubyeyi, umwana ntakagucike, agende wenda tuvuge mu guhura n'abandi bana, ntago murambitse ibiganza bwo ati amaraso ya Kristo agutwikire, uri umukristo. Agende ku ishuri, ntago murambitse ibiganza amaraso ya Kristo agutwikire. Birakenewe kuko niba umwana asengera ifunguro, agomba no gusengera, ugomba no navuga ngo umusengera kugira ngo arye yagira icyo afata mu rugo, ugomba no kumusengera avuye mu rugo, kuko ibyo duhura nabyo mu munsi ibyo duhura hari igihe bihura n'ibyo duhura mu ijoro. Ni ukuvuga ngo rero gusenga tudacogora, gusenga duhozaho, gusenga navuga ngo ubudasiba. Ijambo rimwe gusa wavuga rya bisengesho, ijambo rimwe navuga rya bisengesho, kubera ko mu munsi haba ibintu bikomeye cyane. Hashobora kuba accident, hashobora kuba impfu zitunguranye, hashobora kuba ibintu bitandukanye. Naze kubona ko nta gihe cyo kuvuga ngo ndasenga aya masaha, ngo ndaza kwinjira senge. Yego habaho timetable bitewe n'igihe, ariko naho uri mu kazi, aho uri ku mashuri, aho uri mu rugo, aho uri mu nzira ugenda, aho uri kumwe n'abantu, ugomba kuba ufite umutima uramya, umutima usenga, ubwira Imana ngo ese aho ndi mpagaze niho, ibyo ndi kuvuga nibyo. Ese mu bana cyangwa inshuti abavandimwe biri kugenda neza, bafashe amaraso ya Kristo nabahishe mu izina rya Yesu Kristo. Ibintu nk'ibyo ngibyo, mbese Imana uyikoreze byose, ureke ko ntacyo ushoboye, ntacyo bashije, bizafasha. Iryo rero jambo ndumva mwuka atari kunyemerera ko ndi pasura cyane, ariko ndumva tubisangiye. Ikoreze Uwiteka urugendo rwawe rwose, nawe azagira gute, azabisohoza. Ikoreze urugendo rwawe rwose rw'ubuzima. Twibukiranye ko urugendo rw'ubuzima
nta muntu uzi ngo nzabaho imyaka 100, imyaka 50, imyaka 40, imyaka 2, imyaka 3 oya. Niyo mpamvu tugomba kwikoreza Uwiteka. Wabona ubyutse ugihumeka ugishima Imana akavuga ati Uwiteka nashimwe, mwami reka tujyane muri urugendo, kubera ko ntago tuzi ngo urugendo rungana gute oya. Yego hari ku bantu batizera, najya nkubwira iki kintu nyine, kuba utizera bijye biguhereza ishusho yo kumenya ko ntaho uhagaze, kubera ko ni byinshi bikwikubita, hari imiyaga. Waba wizera waba utizera hari imiyaga iraza, ariko navuze ngo iyo utizera umuyaga ukaza, inzu yawe itubatse ku Uwiteka iragwa. Iyo wizera inzu yawe yubatse ku Uwiteka, imiyaga iraza ariko ntago ishobora kugwa. Ndumva ariyo message, ndumva tuganiriye. Imana ishimwe cyane. Ndanezerewe rero kuri wowe utarakira Kristo mu mukiza w'ubugingo bwawe, nagira ngo mwakire. Nshuti yanjye, ikintu muri ubu buzima kizahora cyugushimisha ni ukuba warabayeho ubuzima bwakiriye Kristo, kuba warabayeho ubuzima butuza Kristo mu mutima wawe, ukamwakira ukamugira uwa mbere. Ntushake kumuyobora mu rugendo ukareka akakuyobora akaba muri wowe akamuzuma bwawe. Kandi Kristo tuzi ko yabaye mu isi, abamo igihe, imyaka izwi, ariko agera haragenda. Mu kugenda ko yasize Mwuka Wera. Mwuka Wera niwe mufasha dufite. Mwuka Wera nizo mbaraga dufite mu gihe cya none. Mwuka Wera ni byirato by'abizera. Mwuka Wera ni ibanga. Hari abantu batajya bashaka kuvuga ku Mwuka Wera, ariko Mwuka Wera nizo mbaraga z'itorero. Ahantu hatari Mwuka w'Imana nta gikoreka, nta kibashika. Ahantu hatari Mwuka w'Imana rwose navuga ngo ibintu biradogera. Umuntu udafite Umwuka w'Imana ngo amuyobore bwe ngo caha, avuga gake, amucyahe, amukebure, ibintu biba bibi. Kandi umuntu ari mu rusengero, umuntu ari mu nzu y'Imana, rero reka dusabe Umwuka w'Imana atuyobore. Nawe wakiriye Kristo urabizi wenda hari aho wacitse intege. Iki ni igihe cyiza cyo kugira ngo wongere navuga ngo usenge usaba imbaraga. Ntago ari isengesho ry'amagambo menshi, kubera ko gusenga ubundi ni akazi gakomeye. Abantu basenga, navuga ngo aba intercessors, abanyamasengesho, Imana bamugisha. Gusenga ni ikintu gikomeye mu buzima. Gusenga bisaba kwizera, bisaba imbaraga, bisaba ijambo ry'Imana, bisaba Mwuka w'Imana, kuko hari amagambo umuntu atarenza ngo isaha usenga ariko isengera mu Mwuka, ushobora no gusenga amasaha 100 cyangwa iminsi ngahe. Bira bitandukanye. Ariko reka dusabe Imana pe, turi mu rugendo rukomeye. Ariko ruri kurangira. Ahangaha tuhafitiye igihe kitari kinini, nkuko tubizi ibihe bitwikubitaho ariko niba uzi kuri mu Mana, komera ushika, mufata Imana uyikomereho. Nawe udafite Imana ujye ugenda ufite ubwoba, wowe udafite Kristo utaramwemera, ugenda ufite ubwoba, uvuga uti Mana we biragenda bite, ko nta kwizera, ko ntagira no kuri. Ndasenze ngo izera Imana. Niba ufite ubuzima butarimo Imana, butarimo Kristo, ufite ubuzima bubi. Niba ufite ubuzima burimo Imana, komera ibyo wahura nabyo byose. Isashimwe cyane. Reka ngeze ahangaha ko iminota ibaye myinshi ntago bigenda neza. Rero navuga ngo mukomeze mugire ibihe byiza, ukomeze wikoreze Uwiteka urugendo rwawe rwose, ukomeze wubake urutare rwawe, rwubakike kuri Kristo, ku Uwiteka, ibintu bizagenda neza. Wikomeze navuga ngo kuri Kristo, ku rufatiro. Ndumva biri kuza gutyo, ikomeze ku rufatiro. Imana ishimwe cyane. Rero navuga ngo mukomeze mugire ibihe byiza. Ndabakunda cyane, murakoze, bye.